Nongiye kubakaze mwese bakunze kandi bafana ba The Star TV Show hirya no hino ku isi, mwese mudukurikirana gatanu kuri gatanu, mbahaye ikaze muri sanga ku The Star TV Show, tubagezaho amakuru atandukanye y'ibyamamare ndetse n'amakuru yose agiye arayingenzi ko mumenya hirya no hino ku isi yose. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho inkuru itari nziza ndetse habe na gato, niyo mpamvu mwumva amagambo yashize ivuga ndi kuvuga gake gake, ariko ndabagezaho inkuru yose. Yitwa Cyabukombe Alphonsine, ni umubyeyi w'umuhanzi tuzi mu Rwanda Ngabo Medal, wamamaye mu muziki nyarwanda ndetse no muri South Africa hose cyane bikarinda iyo bigera no ku isi yose. Uyu ni umuhanzi ubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko tubizi, amaze igihe gito akoze ubukwe, igihe kigera ku mwaka ndetse n'andi mezi make cyane, akaba ndetse yaranibarutse umwana we w'imfura w'umukobwa yise Mayira. Uyu munsi rero mu masaha make ashize cyangwa se yatambutse, nibwo inkuru ibabaje y'incamugongo yamenyekanye ko Cyabukombe Alphonsine, umubyeyi umwe rukumbi Ngabo Medal yarasigaranye nawe yitabye Imana. Bivugwa cyane ko mu mateka Ngabo Medal yari afite mama we na papa we, ariko papa we yaje kwitaba Imana aho Medal yarakiri muto cyane. Binavugwa mu mateka ko ataramuzi, yitabye Imana Medal atamuzi ko atigeze amubonaho. Ni inkuru ibabaje cyane rero, ni inkuru y'incamugongo kuri Medi ndetse n'umuryango we wose, ni inkuru y'incamugongo kandi nanone ku Banyarwanda muri rusange, ku bafana ba Medi cyangwa se abakunzi ba Medi, abantu bose bamukurikirana ndetse n'abamukunda bamuhoza ku mutima, twese byaducanze kandi n'ukuri twifatanyije nawe. Iyi nkuru rero ni inkuru itaratangira kumenyekana cyane, kuko ni inkuru yatangajwe na David Bayingana ukunda kuba ari hafi ya Medi cyane, n'inshuti, niwe munyarwanda wa mbere wabashije kugeza iyi nkuru hanze yandika ku rukuta rwe rwa Twitter. David Bayingana rero yanditseyo aragira ati, kubura umubyeyi cyangwa se mama aba ari ibyago bikomeye, komera cyane Medi, may her soul rest in paradise. Cyabukombe Alphonsine rero, mama Medi akaba yitabye Imana kuri uyu munsi tariki ya 14 Kanama 2022, akaba yitabye Imana yararwariye mu gihugu cya Kenya, aho Bravan nawe yararwariye mu minsi ishize mbere yo kwerekeza muri India. Mama Medi rero akaba yararwajwe na mukuru wa Medi, bakaba ari wari umurwaje mu gihugu cya Kenya hariya hirya. Ubwo mu minsi iri imbere cyangwa se mu masaha ari buze nibwo turaza kumenya ngo yazize iki. Banyarwanda rero, Banyarwanda kazi, mwese bafana cyangwa se bakunzi ba Ngabo Medal, reka twese tumubwire ngo niyihangane akomere, ni ibintu bibaho kandi ubwo iyo isaha yageze ni ibintu uba utahagarika. Uyu mubyeyi rero akaba yari n'umugitarist cyangwa se umucuranzi wa gitari, n'umubyeyi wakundaga kujya nyuza amakicu agira akagitari, urumva ko rero isuka igira isoko, ntugire ngo harahandi Medi yabikuye. Birumvikana ko mu muryango we babona abanyamuziki n'abantu bawuvukanye biri mu maraso.
Yeah.